wa mujama we ufite umukunzi urumva ku munsi wa Saint Valentin ikintu uzakora urumva uzafata ahantu umubwira ati sheri uyu munsi turirirwana niyemera izina ry'Imana uwo niwe mugore aragukunda niba utaranamushaka wahita umushyiramo impeta ariko nakubwira ngo ndi bize ngo byibuze ngo tubonane nka saa saba isaha imwe umenye ko guhera saa mbiri hari kabwa cyakabare Manweri bose nyuma yawe saa saba ari buhite.